iravuga ngo iyo nama imaze guterana no mu ijuru kumana n'abamarayika baraterana ngo begeranye imbaraga zabo baziyereza abaheburayo kazi bakaza babusarira imuhira ngo Farawo akaza abona gusa abana bacutse babahungu aba banyagwa bavukiye hehe byagenze gute mu ijuru inama iterane ku bugingo bwawe Mungu si mwanadamu yavuganye nawe niyo kwizerwa yavuganye nawe niyo kwiringirwa ni nyamaboko kuvuga ngo haleluya ndebe irishano riguye menye igituma igihuru kidakongo Uwiteka abonye yuko atambikishijwe no kureba Imana imuhamagara iri hagati muri ico gihuru iti Mose Mose aritabati karame Iramubwira iti wikwegera hano kandi kwetura inkweto mu birenge byawe kuko aho uhagaze arahera kandi ati ndi imana yaso ndi imana ya abrahamu imana ya isaka imana ya yakobo maze yifuka mu maso kuko atinye kureba imana amen mana turaguhimbaje uyu ni wa mugoroba wagenye tutari twabaho utekereza ko tuzaba turabo kwizerwa mu maso tukaganira ijambo rya ndakwinginze uwera wa Israheli Unsige amavuta y'ibyishimo kugira ngo ngabure ijambo ryawe kandi n'aba bantu b'Imana bawe bagiye kuritegera uca ikibanza mu mitima yawe imitima ihembuke ubugingo buhembuke kubw'izina ryawe dusenze twizeye amen Imana ibaheza umugisha mwinshi cyane Pastor Dada arakoze kwishimwa tanze Imana ihabwa icyubahiro ni Imana yabikoze Nundi wese ufite ishimwe mu mutima we Imana yo mwijuru iryumva kandi wakoze kuza kubana natwe turabashe tubihaya agaciro abashitsi bari kumwe natwe uyu munsi turabyishimiye cyane Pastor Muhawa n'abagenzi bawe muzanye turabyubashe nundi wese uri aha ngaha abo dusanzwe dusengana namwe Imana ibaheza umugisha hanyuma reka tuganire ijambo ry'Imana papa wakoze kuyobora neza abaririmbyi mwakoze kuririmba abakoze protokolo mwakoze abacuranzi mwakoze abakameramani mwakoze n'abakristo muri rusange mwakoze hanyuma itangazo dufite nirito dene tuje mu ijambo ry'Imana kuwa kane tuzoba turi hano guhera saa 5 top kugeza saa 10 top ucumweru dufite igiterane hano tuzaba dufite amakorari menshi amaministeri menshi Ese muri kunyuva ku cumweru tuba dufite igiterane hano buri muntu wese agenda turarikira umuntu umwe gusa uzahakikishe kumwumutuza reba inshuti zose ufite uzobura umuntu umwe nubura umuntu umwe nta nshuti uzoba ufite tuzosengera Imana iguheze inshuti Nimba ufite inshuti wohamagara akabura umuntu umwe ukumva muzo tuzosenga nabyo
tuzosenga imana iguhe inshuti hari igihe umuntu agira abantu baziranye ariko adafite inshuti ugasanga uziranye n'abantu nk'ibihumbi bibiri ariko nta nshuti nabyo birashoboka uzaba ufite abantu muziranye ariko nta nshuti uzaba ufite nabwo tuzobimenya tugusengere tubwire imana muri abo bantu muziranye yiyaranje basi kuremwe inshuti imwe cyangwa ebyiri ubundi ubusabe ku muntu ukunda ubitegeko ngira inshuti imwe ariko arizo nkantegeka arizo ntegeka kubera ukuntu turi inshuti zikanya ariko hari izindi ninginga hari n'izindi ngendera ku musozi nk'uko ntibizokunda bamukiriza umuntu mumbarize ngo ufite inshuti cyangwa tuzoje kanyarira duhamagara inshuti Hallelujah. Muhawe ni inshuti yanjye muhamagaye nijoro yaza uyu mugabo ni inshuti yanjye na muhamagara nijoro yaza mukomere imana mashi na data ni inshuti yanjye muhamagaye nijoro yaza ntiwaza Hallelujah. Hey! Kuca umweru wiyaranje utuzanira umuntu umwe gusa. Umwe pana babiri nurenza babiri tsoke ariko umwe we ntazaje muzi. Hanyuma mureke mbabwire ikindi kintu kimwe. Ubundi nta pasiteri uzubyara intama. Nta mushumba uzubyara intama. Twe twabaye aborozi ibintu byo korora ndabizi. Akazi k'umwungeri ni ugushaka ibyatsi byo kugaburira intama. Intama nazo akazi kazo ni ukuzara. Umukristo ni uzuzara umwe ntabwo abakristo bazabaza muri cyace kubera pasiteri bazabaza kubera abantu bawe n'abagenzi bawe hanyuma wa muzana uzadushinje ko yatashe atanezerewe we uzi yaraje umuzana none natanezerewe ubwira ati wiriya mwongere usome bibiliya siko pasta dada hanyuma rero ku cumweru saa munani top ntabwo ari saa munani n'igice saa munani zuzu tuzoba turi hano n'amakorari menshi cyane tuzaba dufite igiterane cy'ubuzuzi uzi yaranje udutumira umuntu umwe imana iguheze umugisha none wumva ikindi kintu rero wewe uri hano uzi yaranje uze wambaye imyenda y'umweru ariko nimba ushoboye kuyigura kizaba ari igiterane mureke mbabwire hari amazina mabi dufite hari icangiro tugendana hari umwijima tugendera munsi abantu batwatuyeho amagambo mabi abandi badusiga amazina mabi ku cumweru ni igikorwa cyo kwitandukanya n'ayo mahewa tuzinjira muri sizoni yejejwe uzi yaranje ushaka umwenda w'umweru gusa nta kindi tugutuye ubundi tugutuye uwo mwenda uwo uzatahwa utahane n'uwawe hanyuma rero wiyaraje tuzanira umuntu ariko uwo muntu uzaza uzamubwira ati nimba bishoboka waza wambaye white imana ishimwe njyewe mfite ishati y'umweru asigaye gushaka ipantaro bwana yesu asifiwe sana haleluya ngayo ayo niyo matangazo dufite hanyuma ikindi kimwe cyo ntabwo ari itegeko nta nubwo ari ubusabe niwumva ubishaka guhera ejo ku wa mbere tuzahera urugendo rwo gusoma bibiliya tuyisoza nimba wumva waje muri iyo timu yanjye tuzatangira mu itangiriro ejo dusoma itangiriro iminsi 66 tuzaba dusoje bibiliya buri munsi tuzaba dusoma ni umutume niko twe tuzita mu kinyamurenge ni igitabo twe tuzita umutume mu gitabo tuzaba dusoma igitabo ubwo tuzosoma itangiriro ejo turimare waje ku kazi ukumva ufite uwo mutima uzoza utaha nyine urarusoma iminsi 66 bibiliya tuzoba tuyisoje ndabizi ko utarayisoma yewe maze kuyisoma inshuro zirindwi izaba ibaye inshuro y'umunani natangiye iy'umunani ngeza muri daniyeli ngira ubute bibiliya itera ubunebwe umugabo umwe yabwiye undi ngo ntakibona ibitotsi arambwira ati ntukibona ibitotsi gute na bibiliya ihari wasoma bibiliya ko itera ibitotsi gutangira gusoma ugatangira gusinzira
Tuzikuni seti sati na bitotsi. Na bibiri yari, umunaza soma satana kaguwezi bitotsi kugira ngo utamenya. Hati wazu soma. Undi nawe yarayisomye. Yari umuzayirwa arayirangiza mugenzi aramaze ati ko wagisomye ukagisoza. Wumvishije mwi. Aramubwira ngo hakika iki kitabu akerewe. Ngo ntabwo. Ntabwo gisobanutse. Ariko tuzagisoma nutagisobanuka kuzongera ugisome wongera ugisome. Kandi mureke mbabwire ukuntu bibiri bigitangaza. Hari igihe uyisoma ukumva ukayirangiza. Wazongera kuyisoma ukumva ari nk'amakuru utigeze gusoma. Rero nari musoma amakuru ya Yesaya ya Samweli. Samweli wa kabiri bice 16 inkuru za Dawudi ari mahunga. Bibaza aya makuru nari narayabonye. Kandi nyinyuza mwinshuro ziri ari ku iraundi nzayiburoka mwumva ngo iki. Haleluya! Kozamura amaboko tukavuga ngo amina. Reka tuganire ijambo ry'Imana. Turaganira amakuru y'umugabo bita Musa. Musa ndaza kubaganiriza amakuru ye nitonze. Byenda hari ico turi buvandemo. Bibiri iravuga ngo Imana yaremye umugabo bita Adamu. Adamu yabyaye Seti. Hanyuma Seti abyara Enoshi. Enoshi abyara Kenani. Hanyuma Kenani abyara Mahalaleli. Mahalaleli abyara Henoki. Hanyuma Henoki abyara Metusera. Hanyuma Metusera abzara Rameki. Hanyuma Rameki abzara uwo bita Noa. Noa yabzaye uwo bita Shemu abzara uwo bita Arupakisadi. Hanyuma Arupakisadi abzara Shera. Eberi Pelegi na Reu. Leu abzara Seru. Hanyuma Serugi abzara Naor. Naor abzara Tera. Tera abzara Ibrahim. Aburamu ku myaka ye 70 avugana n'Imana. Imusanze muri Uri y'Abakarudaya. Iramuhamagara atari uyihamagara. Ndamukiriza umuntu mwicaranye umubwire ngo sitwe twahamagaye Yesu. Niwe waduhamagaye. Nari ngiziminsi ngira ubwoba bw'amavuta. Ariko naganiriye na Muhawa uyu mugabo ni inshuti yawe. Tuza kuganira ku mavuta. Ariko mwumve mbabwire Yesu uyu mugoro. Se muri kunyumva. Nta muntu uzushaka amavuta. Nta soko agurishwamo, nta supermarket bayagurishaho. Yakaba bagurisha amavuta. Mwakwiyaranje ukaba ufite sare mukabanza mukaza kuyangurira. Kugira ngo pasiteri wanyu abafite amavuta. Nta pasiteri n'umwe ufite abakristu waba wadafite amavuta mugiye haba hari ava. Tuba twiyaranje tukaja kuyashaka, warangiza tukayaka. Amavuta nta naba ku misoro. Amavuta ni Imana izikugaza. Ikakwitegereza mu ruhame rw'abantu benshi. Ikagutoranya yarangiza ikakugabira amavuta. Kandi uwayahawe nta muntu ushobora kuyamwambura. Hey, haleluya! Papa Sugira, welcome. Umukozi w'Imana cyane. Twakuze kwifuza kumera nka Sugira. Ah uyu mugabo igihe cyacu tukiri bato nta giterane na kimwe batangiza Sugira atari wugitangira. Afite ijambo ry'Imana. Imana iguheze umuntu. Amavuta rero. Hey, haleluya! Amavuta ntawe uzuyatakaza.
ubushobozi bwo kuyakwara kuko nta ufite ubushobozi bwo kuyagura nimba warayahawe ujye usinzira imana yarakuganye umuntu atakaza ikintu cyari umuntu atakaza ikintu yashatse njyewe muyoboke ntabwo nashatse amavuta aya mavuta sije wayashaka sinaje ukwiriye kuyarinda iyo yampaye niyo ikwiriye kundinda njyewe singira amavuta ahubwo amavuta niyo angize nikuvuge kinyamurenge ngira amen amen Dawudi yari mu kiraro nta makuru y'amavuta yarafite Imana ibwira Samweli ngo genda umusiga amavuta. Dawudi si we wagiye gushaka Samweli. Samweli niwe wagiye gushaka Dawudi. Muzima amavuta ubunyira dakora nuko twayaguze. Ku bihumbi byawe 20 ugahamagara umuntu akayagusukaho. Ku bihumbi byawe 50 ugahamagara umuntu akayagusukaho. Hamujaniski Petero siwe wahamagaye Yesu Yesu niwe wahamagaye Petero Hey hallelujah hallelujah umugabo bita Paulo ari mu rugendo rw'i Damasco agiye kwica abantu ntiyaragiye mwivuga butumwa ngo Imana iramwitegereza imubona mu muntu wa kwizera iramutungura imuha amavuta yamuhaye amavuta atagiye mu kanyari yaragiye kwica abantu iyo yasabye imana yaramwitegereje ibona Paulo azahindura amujyanire wa jame nabwiye abantu ndababwira ngo ijisho ry'imana riza rireba indaya karuhariwe igihe twarimo twiga amakuru yarahawe izireba indaya yaraye mu kabari ifite amacupa iri gutaha yagwi iri kugwa imana yamureba ikamubonamo umuhanuzi kazi izireba umugabo uvuye kwicana ufite amaraso wishe impinja yamureba ikamubonamo bishop wejo iryo shuryayo riratangaje tabwireba runaka wa none rireba wewe wo mu mugambi wayo wewe wo mu mugambi wayo wewe wo mu mugambi wayo Tuzamura amaboko tuvuga ngo haleluya. Izireba wewe wo mu mugambi wayo. Yaramwitegereje Gideyoni. Iramubwira ngo wa munyembaraga we uri murakora iki. Gideyoni aramubwira ati njyewe ndi umunyembaraga. Ati Gideyoni niwe mugabo wa naka y'Imana yarayibwiye ati nakabaye ndi umunyembaraga simba ndi munsi ibi biti. Gideyoni yarimo areba imbaraga nkeze. Imana ikamureba mu mugambi wo kubohora abantu. Niyo mpamvu twebwe tureba none Imana ikareba ico yavuze twebwe tureba ingeso zawe Imana ikareba ico yavuze twebwe tureba ibyo wigaraguramo Imana ikareba ico yavuze amaso yayo yaratangaje amaso yayo yaratangaje amaso y'Imana aratangaje yitegereje Paulo agiye kwicanira mureba iramuhamagara iramubwira ngo Sauli Sauli uri murandanganyiriza iki garuka mera gutoranije utaraba urusoro mu nda ya mama wawe ibyo urimo sibyo nagambiriye imana ibwira Ananiya ngo genda umubatize Ananiya tushingwe Paulo yahumye aguma humye yabaye paralize ataguma be paralize twogira imana Sauli akaba paralize akaba n'impumyi ko yaratuzengereje imana yamubwira ngo pu ngo njyewe sindeba nkawe ndimo ndamureba mu mukozi w'ejo hey haleluya ariko muri kunyumva yego kozamura amaboko twavanga amina reka ndeke kubabwira ba Sauli ndagira ngo mbabwire musu uyu munsi nje mu nyamurenge wenyine utazi kuririmba kuri isi mana ya Israheli ariko hari ibintu imana nayo izikora ukabona ntibiri guhura ikakure muri umunyamurenge ikaguheza ijwi giriya hijya ko bacarise ariko ana
wirani tegereza wimbabazi ziramusa irani sitwe tuzo twitegereza sitwe twanayikunze yadukunze tutari twanabo sitwe tuyiragira numwungeri wa Tuzamura amaboko tuvuga ngo haleluya. Imana yitegereza Ibrahimu. Mwimwitegereje mu bigigwaba. Iramuhamagara. Iramubwira ngo Abrahamu we. Haguruka. Uva mu bigigwamana bya so na nyoko. Zakwereka uzaba. Kandi muri wowe hazavuka mu ishanga risha. Kandi iryo shanga rizitwa iry'Uwiteka. Abrahamu yumvira ijwi ry'Imana umupagani Aburahamu ava mu gihugu cya Uri y'Abakarudayi sinzi nimba yarabatijwe nashatse umubatizo wenda wubura Bibiliya nayo hari ukuntu izi dusiga ahantu Samuweya ariko umuntu wayanditse nawe ariko mana ya Israheli nihute Aburahamu abyara umuhungu bita Isaka Isaka abyara Yakobo Yakobo abyara abahungu 12 Rubeni na Simeoni na Yuda na Lewi na Isakari na Zebuloni abyara n'uwitwa Gadi na Dani na Naftali na Ashera na Yosefu na Benyamini n'umukobwa umwe bita Dina hanyuma Bibiliya iravuga ngo bene Yakobo bagurisha umwana muri Bibiliya hari abantu bagize ingoma uyu munsi ndababwira kwa lengo moja kubw'intumbero imwe kugira ngo munyo nimba hari abantu bagize urugo rubi mwabantu ni Yakobo Yakobo yagize urugo rubi abana be bagurishije umwana we ufite abana bataha batinza ariko ntibaragera kuri level yo kugurisha petit frère ufite abana bamwe akanyanga ariko ntibaragera ku rwego bateza muri umuna wabo cyamunaka aba bana ba Yakobo bagurishije muri umuna wabo Yakobo ari imyaka 20 bataramubwira ngo so twarakubira nibo bari abambere kubikiwa imyaka 20 Yakobo ajwigira buri muto buri gitondo habura n'umwe umubwira ngo dadi agahinda gashire Yosefu twaramugurishije nta numwe wamubwira Yosefu baramu abamugurishije nabo baramugurisha abamuguze nyirabuja aramwifuza Yosefu ahagarara ku maguru yahamye Imana nyirabuja arabesha ngo yamufashe ku ngo Yosefu bamutwara muri gereza yageze muri gereza adunda mu imyaka 13 nyuma y'imyaka 13 ishize haleluya imyaka 13 ishize farao arota inzozi habura umuntu uziroto ahamagara abantu bose farao ndamukunda yaravuze ngo nimutarotoriza inzozi mwese ndabica mbaca imitwe tumenye ko igihugu nta banyabwenge baba Yosefu yigeze kurotorera umuntu muri gereza umutipe arengeza akaboko abwira farao ati nyagasani nibutse ibyaha byanjye wigeze kundakarira urafunga kandi uzari bikwiriye ati ngeze muri gereza nahasanga umwana w'umuyahudi umuheburayo utagira kivuga wajugunywe n'amaboko aremera none uwo mwana niwe wenyine wosobanurizo Yosefu baja kumuzana muri gereza Yosefu ntiyari yagiye kanyarira ntiyari yagiye kizabonwa ntiyari yagiye gushaka abaprofete iyi gihe c'Imana kigeze farao araza ariko mana ya Israheli muntunga ibiganza nimba nta mupfumu barimo muvuge ngo igihe cawe nikigere nimubone ibintu binginga ngo nimuze gusenga igihe nikigera bazuzu nyamara mushatse mwatangira tukamenyana tutaraba benshi ari igihe bazaba ibihumbi birashoboka iyi gihe cageze reka nitonde mbabwirize nitonde
iyo ndi kubwiriza handi mba nabaye umusaza ariko hano nzo ngenera ngo mumenye bibiri hanyuma yihuta Farawo azana Yosefu aramubaza ngo Peti uzi gusobanura inzozi Yosefu aramubwira ngo nico kintu conyine wosobanura inka zirindwi zibushe zamizwe n'izirindwi zinanutse ati hazaba w'imyaka irindwi y'inzara yo kwera nyuma hazaza irindwi y'inzara inzara izabakosora ntimuzigera mumenya ko mwahaze Farawo arajugumira Yosefu aramubwira ngo witinye ngo shaka abahungu b'inkwakuzi bafite amafarashi y'ibisoro duhunike twitegure inzara ngo Farawo abaza abantu ngo umuntu wuzuye uyu mwuka w'Imana zera tuzomuvana ngo yiyambura impeta ye ategeka ko bamutambagiza igihugu cyose ngo bamugira ministre w'intebe ngo Yosefu ashaka umukobwa witwa Sena babyara abana babiri witwa Manase na Efurayimu Bibiliya iravuga ngo yamabandi yamugurishije aza guha iravuga ngo uwo munsi ngo nta winjiraga no gusohoka atamunyuza ngo abakubise amaso ngo arabamenye arababwira ngo nabamenye baramubwira ngo twebwe tuvuka kwa Yakobo turi imfura iwacu ikimenyimenye tuvuka turi cumi na babiri ari kumwe inyamaswa y'inkazi yaramuriye uwo ni Yosefu baherukana ryari baherukanaga basaba imbabazi bongeye gukubitana ryari bamupfukamye mbaye Bibiliya iravuga ngo arababwira ati none ko muri 11 icu wundi ari yatundi nuvukana n'uwo nyakwigende ngo muje kumuzana kandi ndi kubareba nkabona muri amabandi ni muzagaruka murasiga ingwate atoranyamo Simeon ngo abamufunzeho gato arababwira ngo ni mwebwe mu mukatiye ni mu mari imyaka icumi azayimara Madrid mageragere y'iwabo ni mugaruka mbere itsoke barataha babwira sama baramubwira ngo twageze mu gihugu kire atari ku mutware wabo ni daimon shetani nyamugomo n'umugore we shetani uwo mwana yatuzo mu nyumveso babwire reka ngubaze buri mwana wese agira urukundo ku mubyeyi nta mwana buri urutu no ibaze bafunze umwana barakubwiye kugira ngo bamufungure ni ukuri buza n'undi wo kumufunguza mu bana bawe n'uhe wocungura abana abana bose baranga kandi njyewe sinakaza numva n'urukundo imana ikunda abantu ariko umunsi nazaye umuhungu wanje bita Benigure niwo munsi namenye icy'imana ya murebe ukuntu muri beza kandi ndabakunda nuko ariko kugira ngo baheze umuhungu wanjye kuri nibo bareka mu gaco ariko Imana yo yaduhaye umwana wayo w'ikinege ndagira ngo ufiringe urukundo Imana hey haleluya reka nihute ngere kuri musa nyuma baje kuza abatuma se baramuzana Yakobo aza gupfa na ba Yosefu barapfa na ba Rubeni bose ngo himundi Farawo ngo utarigeze kubamenya Farawo arangize kwima ikintu cya mbere yakoze ngo yababajwe no kubona ubu bwoko bugira administration bagira organization kandi ngo bagwira burimo ngo ategeka ko babashiriraho imirimo y'uburere muri Egiputa bagiraga filozofi bivuga ngo uyu mugabo yarusha ngo atere inda y'umwana w'umunyantege aravuga ngo abagabo babo babashiriraho imirimo yo kuruha bakora uburetwa bakubitwe batahe bacitse intege ngo bazatere inda z'abana bari we muvi igitangaza uzosoma igitabo cyo ngo abana bavutsikanye imbaraga kuruta abana b'abagabo biriwe baryama ngwizo bibabaza fara haravuga taba abantu uko twongera imibabaro ngo niko barushirizaho kugwira
ngo no kugwiza imbara. Hey, haleluya! Kuko tubashirira w'imibabaro ngo niko bagwira kandi bagwiza n'imbaraga. Ngo arangiza aravuga ati plan B ayarapfu. Ngo ahamagara abanyabwenga arababwira ati twongere twigenere. Uko twize mbere yagaragara ko bitafa. Ni gutaba abantu bazananirwa. Baravuga toke muhamagara abantu bose babza babakoreshereza seminari. Barababwira ngo mwababzazama. Umuyuda afatwa n'inda. Abzara umwana w'umuhungu umuhotora ijosi. Abzara umukobwa murekaba. Bibiliya iravuga ngo iyo nama imaze guterana. No mu ijuru ku Mana n'abamarayika baraterana. Ngo begeranye imbaraga zabo. Baziyereza abaheburayo kazi. Bakaza babusarira imuhira. Hey! Ngo Farawo akaza abona gusa abana bacutse b'abahungu. Aba banyagwa bavukiye hehe. Byagenze gute mu ijuru inama iterane ku bugingo bwawe ese muri kunyumva marayika w'Imana aramanuka akareba umugore w'umuyuda utwite umukobwa akamureka akaja mu bitaro utwite umuhungu akabyara ataragera hospitali utwite umukobwa akabyara ageze kwa nyiri inkwaya iwabo yaba twite umuhungu ugeze mu giporoso ukabyarira mu nzira Ya Mungu si mwanadamu yavuganye nawe niyo kwizerwa yavuganye nawe niyo kwiringirwa ni nyamaboko kuvuga ngo haleluya ngo muri iyo misi niyo misi Musa yavutse niwe nenda kubabwira ubundi bwo ngitangira kubwiriza ibindi byarize giye kubabwira umugabo witwa babwira intambara ya rwa hanyuma tubihuze n'ubuzima bwano intambara ya mbere Musa yavutse bibiri iravuga ngo ni intambara yo kujugunwa n'ababyeyi ngo mama we ngo ananiwe guhora amuhesha twigeze kubiganira turi godiyari bavuga ngo hari amaboko azaturekura atatwanze ariko kubera ko twatinze mu bibazo ugatinda mu bibazo amaboko y'umumara akakuva hatakwa ariko kubera ko watinze mu bukene amaboko agufasha karuha akakurekura ugatinda mu burwayi amaboko yaho yajya kugwaza akakurekura takwanze ariko watinze mu burwayi ese muri kunyumva ye tamba mbiriza muri swahili mama aramureko mama muzazi aliposhindwa kuvumira ananiwe guhora mwihanga ananiwe guhora muhishahisha ananiwe mama wiwe papa ntabwo ari nyina wabo ntabwo ari mukasi ananiwe guhora muhisha hari amaboko yananiwe baratugoragoje ariko barananiwe kubera utinze mu bibazo barakurekura okay twagukundaga ariko mama wiwe aramureka mama waramureka papa mama waramujugunya papa warayemeza na nyina bananiwe guhora bamuhisha bavuga toke tumuremera akantu baragakora bamujana mu rufunzo hari ari inzoka hari ari ingona hari hari ariko yeme aba bene wacu niyo baturekuye ntibaturekurira ahantu heza iyo baturekuye nta nubwo baturekurira ahantu hazima iyo baturekuriye baturekurira ahantu mu biteye ubwoba ariko harima narimvuze ngo harima harima namwe abantu hey haleluya oh haleluya haleluya bibiri iravuga ngo umukobwa wa fara yumva ahararutswa amazi yo muri dushe yamaza amanuka gutyo ajya bayita gutyo ariko mana ya Israel anashushe ahararukwa pisine aravuga ati uyu munsi ndidumbaguza mu gishanga cya Nyabarongo ngo amanukana n'amajepe arinda umwana w'umwana ngo bageze mu gishanga bumva ijwi ry'umwana
baravuga ngo uwo mwana ibyo ari zose ni umuyuda ngo batambikishwa no kureba ngo barimo bafunduye akato akantu basangamwe umwana w'uruhinja umukobwa wa farao wamwita izina izina musa ntabwo ari nyina wari mwe n'umwana wa farao wari mwe amwita musa ngo uyu ni umwana mvanyije mu mazi imana inihereye umubebe nivanirije mu mugezi bakirimo bamureba Miriam yari aho ngaho ariko nkunda Miriam mama araza abwira umukobwa wa farao ngo muza makuru ngo hari umuyuda warayifushije umwana ngo none uyu muyuda wafushije umwana no mubazanira akaza bonkereza ntabwo aravunza akaza yonsura uruhinja kandi mukamwishura uwo mu mama arahari wacana we ati cyane atija kumutuzanira Miriam arirukanka asanga nyina ari mwirigara n'abandi bagore aramubwira ngo mva mada ubu tuvugana umwana wawe yafashwe atari ko ndibazi nimba ari umuyuda rero nababwiye ko hari umugore tuziranye wafushije umwana ubu njyewe ndi umukomisiyoneri abakomisiyoneri naho batangiriye bahuza aba hey haleluya ndi umubroka none nababwiye ko nzi umugore warayafushije umwana ariko ufite crise none ngwino atari ko mama ndakwiyamye ntugaragaza amaranga mutima y'ukuri mama we ibintu byo kugaragaza kuri mama aya maranga mutima ntuyagaragaza uze mu diskite nyine diskite nkaho ari byashaka nyina wa musara asanga uruhinja rwe bararufite ariko abayuda bagira imitima ikomeye yaba nk'umunyamurenga baravugije induru ariko ari yumanganya aracece yabari nka mama bafatiye umwana we ariko mana ntimubishije dadu kuntu yayivugije hey haleluya ese murarambiwe yemi alo reka nihute sose uyu mwana uramuturerera kuri ibi biciro okay barumvikana aha musa mama aramubwira ngo uyu mubebe wanjye yitwa musa okay mubana bonse baronka neza amashereka bayamaramo n'abana batatu muri bibiliya ni musa na isaka na samweli samweli nyina yari yaravuze ngo nacuka nzamujanira uwiteka amaze aramwonsa wa undi mwana wonse aronka akaza aja kuri primaire akaza konga ni musa nyina yari azi ku munsi yamucukije azamuripotinga kwa farao aramwonsa ibaza umwana wonsa akamenya amakuru yose ukuntu bamushize mu kato ukuntu atari umunyinya atari uwo kwa farao ibaza uwo mwana wamenya ayo makuru yose akiconga yaronsa amenya ukuntu baje muri Egiputa amenya ukuntu bene wabo ari abaretwa amenya neza amakuru yose amenya neza ukuntu agiye gukurira kwa farao atari iwabo amaze kumenya ayo makuru yose nyina arakunda aramucu bajana Musa kwa farao ariko afite amakuru yose ari umwana wo kwa farao farao yari yarabyaye umukobwa umwe w'ikinege nta muhungu yagira batangira gutoza Musa nk'umusimbura uzasimbura farao akaba umwami wa Egypte imana yigeze kubwira umugabo bita Aburahamu umunsi Aburahamu mwumve mbabwira aya makuru reka nitonde uyu munsi ndababwiriza nitonde uzakinisha ibintu byose ariko ntuzakinisha inyama z'Uwiteka abantu muri bibiliya bagiye bapfa imana n'inyama ni abantu nka 15 muzi Abeli na Kayini ikintu bapfuye ku mana Abeli yahezaga imana inyama Kayini akayiha ibishimbo imana yanga ibishimbo bya Kayini ngikunda inyama za yabe muza abana ba Yeri ikintu bazi abana ba Yeri murabizi bakoze ibyaha byose imana irabareka ariko umunsi batangiye kurya ku nyama z'Uwiteka bajabura imana yabwiye Yeri ati abana bawe batangiye kundira inyama muziki n'imana yapfuye na Aburahamu yaramubwiye ngo kora igicaniro
ngo kandi uhungize ngo niyagira inkongoro ikora ku nyama yawe. Aburahamu arahungiza isaha irashira, arahungiza amasaha abiri arashira, arahungiza amasaha atatu arahunyiza, ageze mu isaha munani atangira guhunyiza, inkongoro ziraza zikora ku nyama z'Imana. Imana yamubwira ngo sinzasangira inyama n'isazi, urubyaro rwawe ruzajwigira imyaka 100 kubera isazi zikoze ku nyama zanjye. Burya Imana si inyamurenge. Nabake bakunda inyama. Haleluya! Tuzamura amaboko tuvuge ngo amina. Imana ibwira Aburahamu ngo bene wanyu abana bawe bazajwigira mu buretwa imyaka 400 kuko utabereye maso igicaniro cyanjye. Abayuda muri Egypte bamaze imyaka 430. Iyi 30 ntabwo yari muri program wa byari preview. Byari preview ko bazamara imyaka 400 Musa kaba umwami yarangiza akaderibera bene wabo bagata. Iyo ndiyo ilikuwa mupango wa Jehova ko Musa azaba umwami wa Egypte, hanyuma gahangu akareka bene wabo bagata. Musa kora yerere. Musa yarize, yize doktor umunani zarimo construction, ubwubatsi. Yize igisirikare, yari umujenerali ukomeye. No, ngo umunsi umwe agenda ngo asanga umunyegiputa ari gukubita umwene wa. Aravuga ati amakuru mama yambwiye ndacyayibuka ko kwaba batipe mba mataraba ngo arakebaguza ngo arareba ngo abona nta muntu wayo umureba ngo afata wa munyegiputa kandi agiye kuba umwami wabo n'umujenerale wabo, abona nta muntu uri kumureba ngo baramuhotora ijosi. Musa yari yatanye umuntu baramucukura mu mucanga bashiraho umucanga. Musa aritanye akomeza kuba generale w'ingabo za Egypte. Ngo buke yagarutse asanga abayuda babiri noneho bari kurwana. Musa arababaza ati muri injiji namwe koko ntimuzi uruba ariho murarwana abanyegiputa ntibabakomereye ntibabarangije? Ngo umunya Isiraheli umwabwira Musa ngo we ninde wakugize umucamanza wacu, ngo ugiye kunyica kuko waraye wishe umunyegiputa? Musa atiye kumbe ya makuru yaramenyekanye. Musa arahunga, yaragiye kuba umwami none ahunze igihugu. Mwumve, mureke mbabwire intambara y'amagambo. Abantu bagiye batsindwa intambara y'amagambo baratsinze y'amasasu. Musa ntiyahunze amasasu, Musa ntiyahunze imyambi, Musa yahunze amagambo. Hey, haleluya! Amagambo, intambara y'amagambo niyo Musa yahunze. Amagambo arakomeye kuruta amasasu. Muzi undi muntu wahunze amagambo? Umugabo bita Yeri. Yeri ya ku musozi Karume yishe abahanuzi ba Baya, yita n'abahanuzi ba Ashera 850. N'umugabo wasenze imvura ikamara imyaka 3 itagwa. N'umugabo wasenze imvura ikongera ikagwa. N'umugabo wasenze umuriro ukamanuka ugatwika. Ariko uzi ikintu yahunze? Yahunze retere 20 y'umugore wa Ahabu witwa Yezebeli. Yaramwandikiye ngo barua kwa Yeria, mimi Yezebeli, kesho asubuhi ejo mu gitondo nubona ubugingo bwawe ntabuhwanyije n'ubw'aba bahanuzi ba Bayali na Asherawi, uzamenye ko ari wowe mugabo sha. Arangiza arasinya, aravuga ngo aka karetere mukohereze Yeriya ngo agasome. Ariko Yeriya mana wa, ariko Yeriya naha Yeriya azagera nka mugari umuntu wabonye imana imanuka ikamanura umuntu
urebye byagutsinze mu buzima uzasanga ari ibintu bito cyane ibinini warabitsinze ariko utundu turi bure bure twaragukoma namukiriza umuntu cyangwa wikoreho uvuge ngo watsinzwe niki urasanga ari akandiko kahabuka ka Yezebeli ibinini warabinaniye ariko dutoya twaragushoboye hey haleluya haleluya ariko twosamura amaboko twadanga amina areka nihute ninde muntu wahunza amagambo umugabo bita Dawudi Dawudi yahunza amagambo yari yicaye i Yerusalemu abona intumwa ziraje ziramubwira ngo umuhungu wawe Abusalomo ngo nudahunga ejo mu gitondo n'abantu bawe azabica ngo kandi hazapfa abantu benshi Dawudi arahunga ahunga atarwanya umugabo wishe Goliyati intwari ku rugamba umwami waruteye ubwo ngo arahunga ahunga amagambo Dawudi ahunga amagambo niho yatewe amabuye n'uwitwa Shimeya Shimeya aramutuka aramubwira ngo wamutumbi yimbwa we wakigogiwe wamwicanyiwe ngo kandi bagendaniraga umwe agenda kumusoza undi hakurya ngo agenda mutuka inzira yose umuhungu bita Abishayi araraka Abishayi n'umwishwa wa Dawudi mwene Seruya abwira Dawudi atariko iriya ntumbi yimbwa igende dutuka ba general ba koloneli wanemerera nkambuka nkamukosora Dawudi aramubwira ngo Abishayi we ngo uwiteka niwe wamwemereye kwa ntuka ngo nimba umuhungu wanje nibyariye Abusalomu ngo ari wugenjeje ubugingo bwanjye nkagenda niruka imisozi nguriya mu Benyamini biragenda bite kumbe haba wigiye imana yemera ko umuntu bamutuka hey haleluya kumbe ico gihe kibaho imana ikemerera abantu kugutuka Dawudi yaravuze ngo uwiteka niwe wabimwemera ngo reka ntuke ariko ningaruka ariko Dawudi mureke babwira amakuru ya Dawudi na Shimeyi gatoya Dawudi agarutse yaratsinze urugamba. Ngo Shimeyi yarabimenye ngo amusabire imbabazi muri stade. Muri stade Dawudi yicaye. Shimeyi arahaguruka amusabira imbabazi muri public. Ngo Dawudi ananirwa kuzimwe aramubabarira. Niho namenye ko Dawudi ya pirasi imbabazi. Dawudi agiye gupfa. Yasi yahaye ubutegetsi umuhungu we witwa Salomo aramubwira ngo Salomo ndakuraga ibintu bine bitatu byose byari iby'ubwicanyi ariko Dawudi n'igitanga yaraze umuhungu we Salomo ibintu bine bitatu byose n'abantu yamubwiye ngo uzabanyicira muri abo batatu yabwiye Dawudi ngo shime ngo yasabiye imba yantutse ku karubanda ngo asabira imbabazi kukaruba ngo nanirwa kuzimwima ngo ariko mwana wanjye Salomo ngo nzikugira ubwenge ngo ntuzemere imvi za Shimeyi ngo zimanuke kuzimu nta marasa ziriho ngo mu bwenge Imana yaguhaye mwana wanjye uziyaranje umpore Salomo ngo ahamagara Shimeyi aramubwira ngo wasabiye data imbabazi kukarubanda ziguha kubera kubura uko abigenza atari ko nguko yaziguhaye sinokwica atari ko iwawe mbagize prison uzibeshe wambuka uyu mugezi umunsi wa wambutse uzareba ikizakuba Shimeyi ngo arabyitondera Salomo agacunga bukira Shimeyi atambutse umwaka ugashira Shimeyi atambutse imyaka ibiri irashira imyaka irashira ngo umunsi umwe abagaragu ba Shimeyi baramwiye ngo Shimeyi abona abagaragu be bambutse uruzi bamwibye ngo mureke ubutunzi ni shetani ngo uwo munsi Shimeyi ngo akurikira ubutunzi ngo yambuka uruzi Salomo aravuga ngo umutima wanje wari ugutegereje nari nyotewe Shimeyi uzambuka cyane uwo ni umuragi Dawudi yaraze umwana niyo mpamvu nzambabwira ngo abantu banyuze muri Bibiliya ni ukuri kuba Imana tubarusha gukiranuka we wari waraga umwana wawe kwicana hey haleluya hey haleluya
uyu ni umujeneral ni umunyabwenge yakuriye ibwami aritegura gusimbura umwami ariko amakuru lesondi abapararasi ngo bavuge musaraho ahungamaga intambara ya kabiri ya musaraho again generale wacu musa akatorokaye nta masasa hayavuga nta mabomba na magambo intambara ya magambo iragakubitwa n'inkuba yatsinze abagabo b'intwari ku rugamba amagambo asenya ingo amagambo asenya ubushuti amagambo azatuma wanga umuntu utamuzi amagambo azatuma udakunda umuntu kubera undi muntu yamukubwiye w'amakuru atariyo amagambo damukiriza umuntu umumbwirire ngo ariko wasubira muri ayo magambo ufite kwa menshi ari n'ibinyoma bagufunyikiye n'ukuri kw'Imana papa mama pastor dada abantu benshi twanga amakuru n'ibinyoma tubafite umuntu arakwestara akakwestara akagupompa mu myuka ye akakwangisha undi muntu ukamwanga naca aragutwara kubera undi muntu yamukubwiye amagambo amagambo asenya ubushuti amagambo asenya urugo amagambo asenya abavandimwe amagambo hey hallelujah hey tekereza neza abantu wanga urasanga amagambo pa dekani hute so musarahunga yikorera ikirago aragenda general aragenda ntangabo ntaki ava mu gihugu aja mu kinyi ava muri Egypte aja muri Ethiopia ngo agere muri Ethiopia ngo ari mazerera mu butayu musa ubutayu ari mazerera mu butayu ubutayu ari mabuzerera ari mazerera mu butayu papa musa wacu mu butayu imana yaramukuyeho cacubahiro cyose general inyenyeri yarazishize engineer diplome yarazishize ari mu butayu nta wamenya ko azi no kwandika izina rye mu butayu nta uzi ko ari general mu butayu nta uzi ko yakuriye bwami mu butayu ari mu bibazo mu cera gati cy'ibibazo aha ni ahantu umuntu azagera ugakubitwa n'ibihe ukageraho ubura n'amafaranga yo kugura korogate ukazu yicamo n'imbugita ugakozamo borosada uba wahonda guwe isoge si zigatoboka ukazu zihi zageraga nkaha noneho zikagera nkaha ukabanza ukajwigira neza ukajwigira uri mu butayu tawuzi ko wasomye tawuzi ko wakuriye ahantu hiyubashe imana ibirimo igukamuramwo amashereka ibirimo gukamuramo ibyo yenda kukurema ikindi kintu iyo umuryango umukinzwe burya ibintu ntabwo biba birangiye abantu benshi iyo bageze muri step bagira ngo ibintu birarangiye ariko ntabwo biba birangiye ongera undamukiriza umuntu ndashoje umubwire ngo kuba ugihumeka ni ikimenyetso cy'uko urugamba rutarashira uracyari mu mukino kandi ushobora gutsinda kuba ugihumeka ntabwo uraferinga nubwo uri muzerera mu butayu nubwo nta cerekezo ufite nubwo ureba ukabona nta nzira nubwo ureba ukabona nta butabazi nubwo imbere nta butabazi buriyo nubwo inyuma nta buriyo mu majefo ntabwo mu majaruguru ntabwo ariko kubera kugihumeka uracari mu mukino
uracari mu mukino musa arazerera mu butayu ndaja kwande ndarara he tawuzi ko ari afande dio araugera amashagaga gashira ibyakera bigashira ariko ndagira ngo mbabwire ima haleluya ndagira ngo mbabwire ima ngo ari mazerera mu butayu ari mazerera mu butayu na uri mu butayu ari mazerera mu butayu ari magenda agenda mu butayu ngo abona abahungu birukana abakobwa mureke mbabwize ukuri hari abantu babonera ibibazo kugira ngo babikemure hari nabandi babona ibibazo kugira ngo bazonge sinze nimba munyumvise hari umuntu ura nibi ubona ibibazo mureke mbabwire spirit y'abakristo ntabwo ari yo gukongeza niyo kuzima ushobora gusura uyu mwene data nuruge cyangwa tugasura uyu twagerayo tukabona ibitagendiwe abafite spirit ya Musa nabavuga ngo biriya bitagenda ni gute two mutwerera bikemera uwundi nawe aravuga ati agenda ati umva burya tumubona muri church urumva abo bantu nabantu babiri bafite spirit zibiri zitandukanye hari ufite iyo kubaka hari n'ufite iyo gusenga reka mbabwire Musa gatoya ze muracyo ariko munyumva cyangwa nabatindi baririmbire Musa abona abakobwa barimo barakubitwa ngo atabara urugamba atazi nyirarwo arivanga tu ngo agwana intambara atazi yivuye niyisha ngo akubita bungeri komanda wacu komando uwantu wamenyereye kina n'umuntu wicaga abantu gukubita umuntu ni simple ngo arabakubita arangize ngo abwira aba bakobwa ngo rata nimwuhira intama ngo baziha amazi uwo munsi bataha banezere ngo bageze imuhira papa wabo arababaza ngo ko mutashe kare uyu munsi byagenze gute kumwa ubundi mwakaza muza nijoro uyu munsi niki cyabaye baramubwira ngo father daddy mu butayu iyo mu butayu twahahuriye n'umupapa uwo mupapa tituzi ngo avuye he arimo araja ico tuzi nuko yadukubitiye abashumba arabakubisa ariko tubashije kuhira natwe mbere ubundi buhiraga abandi batashe ngo yetiro aravuga ngo sinaryama imana ikuremera umuntu kugirira umutwe hari umuntu ukureba akakubona mwinyenyere akifuza kwizima hari n'undi ukureba akakubona mwinyenyere akifuza kwisi yose yoyimenye hari ukureba sugi yakure akavuga atari ku uyu mwana azazima gute hari n'undi ukureba akavuga atari ko kuti uyu muntu ni gute nakora ngo basi abantu bose bamenye inyenyeri ariko mwantunga ibiganza mw'abantu b'Imana. Haleluya! Hari umuntu ukureba pastor yakure akavuga atari kwiye impano iri muri uyu muntu. Ni gute ya shine? Umugabo bita Paul Soze. Ari Efeso mu rugendo rwa gatatu I think. Ngo yarimo preaching abwibiza ngo areba mwiteranira umwana ufite attendance uri mureba urimo wuzuzwa. Ngo abaza makuru baramubwira ngo uyu mwana ni umugiriki ngo nyina niwe muyuda uyu musozi w'idini ko ari umusozi w'abaheburayo uriya mugiriki azageraho gute ko ndeba muri we nkabona mu impano iyi mpano y'Imana iri muri uyu mwana ni gute izasavinga isi Pawulo arabesha
ahamagara abakuru b'itorero arababwira ngo mwabakuru b'itorero ngo ndimo mbwiriza ngo Imana yambwiye ngo turambike uriya mwana ibiganza cyari kinyoma nta mana yavuganye na Paul ariko Paul yagiriye Timoteyo ishaka aravuga ariko ni gutinyenyeriye izamurikira abantu muzi abantu bafite inyenyeri ariko babuza abantu babagirira imitwa bageze ku gihuru agitangaye yumva ijwi ry'Imana rivugira muri cya gihuru riravuga ngo Musa ngo kweturi inkweto ngo ahangaha ntabwo ari ku musozi ngo hanahera hahera vuba viyatu Musa ngo Musa abwira Imana ngo urinde Imana iramubwira ngo ndi Uwiteka Uwiteka nde ngo ndiho none urimo uramarika mu gihuru ngo rega kurira no kuboroga k'ubwoko bwa Israheli ngo kwazamutse kwangezeho kurira no kuboroga k'ubwoko bwa Israheli kurira no kuboroga k'ubwoko bwa Israheli ngo kwangezeho ngo nibuke isezerano nagiranye nande nagiranye na Aburahamu wa munsi Aburahamu yari matamba igitambo ingongoro zigakoraho Uwiteka aramubwira ngo nibutse isezerano kw'imyaka magana yarageze ya myaka magana imyaka y'uruzerero yarageze imyaka yo mu buretwa yarageze ngo none hindukira ugende ubwire abanyisiraheli ubabwire ngo ndiho yavuze ndi Imana ya Aburahamu ndi Imana ya Yakobo ndi Imana ya So ndi Imana ya Isaka ubabwire ngo kurira kwabo ubabwire ngo amarira yabo ubabwire ngo amarira yabo yasamutse haleluya ngo kurira no gutakamba kw'abana ba Israheli mana ya Israheli we icampa uyu munsi kurira no gutakamba kwacu icampa uyu munsi amarira yacu akazamuka icampa amarira yacu akakugeraho mana icampa imibabaro yacu ikakugeraho icampa agahinda kacu kakakugeraho icampa gutakamba kwacu kukakugeraho icampa kurira kwacu kukakugeraho icampa wa mana we sikia maombi yangu Jehova sikia kilio changu Jehova nakuomba Baba mwenyezi nakuomba Jehova jire usikie maombi yangu Bwana usikie machozi yangu Bwana usikie maombi yangu Jehova icampa uyu mugoroba Imana ya Israheli ikumva gusenga kwawe tuzamura amaboko icampa Imana ikumva isengesho ryawe icampa Imana ikumva isengesho ryawe icampa pasta icampa mwabasore mwe icampa mwabakobwa mwe icampa mwabamama mwe Uwiteka kumva isengesho ryawe Imana ikumva icyifuzo cy'umutima wawe haleluya hey zamura amaboko uvuga ngo icampa ukanyumva wama icampa ukanyumva icampa ukanyumva icampa ukanyumva icampa ukanyumva wa mana ni ikihe cyifuzo ufite mu mutima wawe icampa data akakumva icampa data akakumva icampa ayo marira yawe akazamuka icampa iryo sengesho ryawe rikazamuka icampa iryo sengesho ryawe icampa icyo cyifuzo cyawe data akacemera uyu mugoroba kuzamura amaboko tuvuga ngo haleluya Yeah! Landili salima liaforia.
Landili salimali ya feria. Nisemeni ni Bwana. Nisemeni ni tena. Nisemeni ni Jehova. Ichampi mani kakiziongwara. Ichampi mani kagusubiza ico cifuzo. Ichampi mani gatabara urugo rwawe. Ichampi mani gatabara akazi kawe. Ichampi mani gatabara abana bawe. Ichampi mani kumva gusenga kwawe. Ichampi isengesho dusenza uyu mugoroba. Ichampa data karyumva. Ichampa data kaguhuza n'umugabo wawe. Ichampa data kaguhuza n'umugore wawe. Ichampa Yesu agacinzira. Tuzamura amaboko. Hallelujah! Yeah, hallelujah! Icyo cyifuzo cyawe. Ichampa data kacyumva. Ori afari a koloma. Landili salimali aferia. Imana ibwira Musa sugira. Iramubwira ngo kurira no gutakamba. Ubwoko bwa Israheli bagize imyaka 400 barira ariko uyu munsi numvise kurira kwabo uyu munsi numvise amarira yabo uyu munsi numvise kirio cyabo amarira yazamutse haleluya ngo amarira yabo yazamutse ngo mbera nkumubavuhumura neza ngo amarira yabo nayumvise ngo none naje ndamanutse Nandi lezali marif. Ichifuzo fite. Uwiteka chumve. Uwiteka suru mutima wawe. Narimvu zengu uwiteka suru mutima wawe. Uwiteka suru mutima wawe. Zabzifuzo gira urimu mashuka. Utobgira pasiteri. Utobgira umana wawe. Uwiteka kumvire. Narimvu zengu uwiteka kumvire. Haguru kadu sengi ma. Nandi li marif. Uwiteka gire gute Uwiteka gire gute Ndamukiriza abantu babiri Ubabwire ngo uyu mugoroba Uwiteka kumvire Uwiteka kumvire Uwiteka kumvire Ramutse umuntu muri kumwe Umubwire ngo Uwiteka Imana ya Israheli Imana ya Israheli Imana ya Israheli Imana ya Israheli Ikumvire Ori afari ya koloma Ori afari ya koloma Ori afari ya koloma Ori afari ya koloma Ori abashika ya baba Ori afari ya koloma Ori afari ya boria Uiteka kumvire Ori aforias Wera renganishwe Wera suzuguwe Wala susuguwe Wala renganishwe Wala menyerewe Wala fogerewe Ariko uyu mugoroba Uwiteka imana ya Israheli Yumve gusenga kwawe Yumve gurira kwawe Yumve isengesho ryawe Uwiteka imana ya Israheli Yumve gusenga kwawe Landili mali ferias Ekolo maria foria Landiri zali ya feya Ekolo maria fo Landiri zali ya fo Uiteka yumve gusenga kwa Isenge shodyawe juyu musu Vimele nkumubafu humura nesa Uiteka yumve gusenga kwa Zamura maboko yawe Zamura maboko yawe Zamura maboko yawe Zamura maboko yawe Uiteka kugirire imbabazi Uiteka kugirire imbabazi Yumve gusenga kwawe Yumve cy'umutima wawe usenze Yumve cy'umutima wawe usabye Data turagushimye Data turaguhimbaje Tugushimye kutwumvise Tugushimye kutwumvise Data turagushimye Data turagushimye Data turagushimye Data turagushimye Data turagushimye Yeah haleluya Father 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 Yesu Landili Maria Foria Ecolo Maria Froi Landili Zalia Fre Ecolo Maria Gro Landili Zalia Fro Ecolo Maria Fro Landili Zalia Fe Ecolo Maria Fro Landili Zalia Gro Ecolo Maria Fa
data turaguhamagaye imbaraga zawe imbaraga zawe imbaraga zawe zururuke Yesu Yesu ngwino Yesu ngwino usure imitima yacu mwizina rya Yesu mwizina rya Yesu mwizina rya Yesu mwizina rya Yesu imitwaro yari turemereye imitwaro yari iri ku migongo reka uyu mugoroba Yesu ubitangiriro ry'umunezero ubitangiriro ry'umunezero oh father father landini salimani aforia kolomali foria cross ubitangiriro ry'umunezero ubitangiriro ryo guhura n'ibyacu ubitangiriro ryo gusubizwa ubitangiriro ryo gusubizwa uyu mugoroba uyu mugoroba Yesu uyu mugoro ndukuzamuri amaboko nandiri malifo nandiri salifo nandiri maria fo ekolo maria fe eri zari maria fe nandiri zakolo maria oferi akro maris yesu nzamura amaboko ya uko yesu agenderera abandi nawe ntagusiga ugenderera abandi naje nanjye ntusige amen muzamura amaboko ugenderera abandi